Uriya mukobwa ni chéri wanjye we, petit. Ngenda ngira ngenda n'abimubwira. Ndaza no kubibwira papa. Uretse nigende, ndaza kubimubwira. Urabona ngo nkubise, nta kintu nari nkugize. Ndaza kubibwira papa njyewe, nigendere. Isura yanjye ukuntu wayigize, kandi kubera wowe, kanigendere. Ubu koko uyu mwana koko ari hehe iri joro? Igihe niriwe mushakira, ndahagarara ahangaha mpaka aje. Turabonana ariko. Niko sha, uje no kuntera imigeri? None se iri joro wari uri hehe? Igihe niriwe ngushakira iri joro wari uri? Nakubise boss, musigaye ayawe. Wamukubise umusigari down, birarangiye. Icara hasi umbwire utuje. Uriya mukobwa ni chéri wanjye we, petit. Ngenda ngira ngenda n'abimubwira. Ndaza no kubibwira papa. Uretse nigende, ndaza kubimubwira. Wamukubise pe, uramurangiye. Gashukume, koko niwe unkoreye bino bintu? Imana ifashije icyakutange tugahura. Ibyo namukorera ntabwo abizi, ibyo namukorera n'Imana ibizi. Kumufasha atumye umutwe wanjye uhengama, kandi wari urira tumeze neza, ariko nimufata utamwica. Cyamaye cyogo, wabaye iki? Uyu noneho byakugendekeye ute mbyo? Umupapa wanjye yankubise. Amapapa se abagize ryari? Papa, nawe wigize nkane, ntabwo uyobeye ko y'amafaranga avuye ku 1000 kugeza ku 2000, 3000, 4000, 5000 ari njye nyakwiba nagayashyira abapapa banjye. Burya niwe yatwaraga amafaranga mba nisumiye, mba nacukuriye tuwarete, nkogereza ibyombo, yewe nkikorera n'imifuka. Ubu koko uba wayatwariye iki ko ngo ugiye guhemba abapapa? None uriya kuntu uje baguhinduye byogo, noneho uriya kuntu bakugize, wabaye matengo, wabaye ngunda, wabaye nk'ikihe gishushanyo cyo muri primaire? Niyo nakubeshye, ntabyo nzi. Byogo, tutavuganye byinshi, tugiye tujye kunyaka abantu bakugize. None kuhakorera. Ntabwo narinje kurwana, munyihanganire nigendere njyewe. Ntabwo narinje kurwana, munyihanganire nigendere njyewe. Papa arongera yarakunteje ngewe, reka mpangane nawe bya oci. Umwana wanjye baramwishe, sinari narakubujije? Dore barakwishe nirebera. Ubuze kuko ndajya kukuvuriza he? Kugenda n'abagabo b'imbwa njye birananiye, njye birandambiye, birandambiye. Ese ubu nk'ibi mbwa twavuganye ngo turahurira ahangaha, ubu ngubu iri hehe ko? Ubu ngubu iri hehe? Ibyo twavuganye ntabyeze. Kanyahamagare numve shaho kiri. Ubu ikintu twavuze ko turahurira ahangaha, ubu kiri hehe? Ako se mitunu, ubu ugeze hehe man? Wagize afuka banguka, njye birandambiye byahuriye imbwa man. Kugendana n'imbwa byanduza imbaraga se. Umva na twa tuntu natuzanye ndadufite hano man, ndadufite njyewe twa tuntu ndadufite. Baka tugende man. Umva dore ngutu natuzanye, uri kuntindira man. Izi ndaya, itora imwe, tura ebyiri, tura eshatu, tura enye. Umva ko uno munsi noneho, uno munsi noneho, umva ko nari imanzi. Uno munsi ntabwo ndi imanzi, ntabwo byavamo, ntabwo ndi imanzi njyewe. Banguka hasi, ubu akageze hego. Yo, big boss! Alaikum salam wa barakatuh. Ntushona. None se mwene bituma? Arangije no kumpamagara. Arangije no kumpamagara. Yateka ngo bimeze bite? Yateka ugira tujye kugira duhite twireba, turahura hariya hirya, ariko yabwiye umuhariya muri kariya kagobe gutya. Okay, none se papa, rupfu yanjye urayibona ute se man? Uri mu kazi, ako barazijyana, ziraheze. Ziraheze, barazijyana. Iyi ngiyi irica igakiza, ariko wayibonye ubundi. Iteka abaze Kigali nazimenyereye, naje nambaye silipa, nibazijyana bazijyana, twerekera aho. Twagiye man. Twaraburanye we, twaraburanye. Benshi bakubuze kabisa. Chérie, Ntabwo ndi kubyumva se, ntabwo ndi kubyumva, twaraburanye rwose. Umubyeyi wanjye. Oya, kandi ushaka kunsuhuza? Reka, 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 reka! Uransuhuza ngewe tuziranye hehe? Ntabwo tugeze kuza kureba iwawe tukanararana. Ngewe turarana? Ibuka. Reka, reka, ubwo ngubwo wanyibeshye. Wumve neza. Reba ya manzi yavuga. Urabyemera? Ureba manzi. Ariko mana yanjye, teka wizi iki gihe mwabaye gute? Ntabwo nyibuka cya gihe tuza tukararana, nkuyibuka ufite na dread ku mutwe, turebe utazifite se sasa? Wapi, ngewe ntabwo. Ntabwo byemera ko njye nawe dushobora kuba twarararanye? Reka, reka, ko mana yanjye, teka wizi iki gihe mwabaye gute? Ndakwibuka, njye ndakwibuka twarararanye kandi byibuka. Reka, Waranandiye, noneho mbikwemeze neza, ntabwo byibuka cyane rwose, ntabwo Njyewe oya, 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 oya! Ikihe kibazo? Oya, oya, oya! Njye ndimanza, ariko mbabarira kuko reka. Teka wizi Ariko mana yanjye, wambabarira ko gukanda, oya. Chérie, none wambaye ingofero mpakanye ko twararanye, ngaho yambaye. Wapi, ariko wapi, yakira ingofero yanjye, ntabwo nayifata njyewe. Nibyo. Oya, wapi. Yagabanya itiku ariko, chérie. Ingofero wakoje mu mwefese nawe natura. Oya, ariko oya, ariko mana, teka wizi iki gihe mwabaye gute ko? Ayishira mbara. Oya, ariko se mana, ashaka kunyambika ingofero wakoje mu mwefeso, mana? Ese ubwo wayemera umugabo w'umuntu w'umugabo mwefese ubwayishyize kuko yambara? Wapi, njye yayishyize mu mwefeso none naba nyitwaye. Ubwo waca hepfo. Umva, yitware rwose, wari unayikeneye rwose, nani Tuzakora n'ibindi. Umva, teka wizi iki gihe, genda, genda, genda. Yahise.